ubu tugiye kutembera u Rwanda. U Rwanda ni iki? U Rwanda bisobanuye iki? Tembera u Rwanda kandi usobanukirwe u Rwanda. U Rwanda ni igihugu gituwe n'Abanyarwanda, Abanyarwanda bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, akaba kandi ari igihugu gikoresha izindi ndimi zitandukanye mu rwego rw'itumanaho. U Rwanda inyuma y'Ikinyarwanda abaturage barwo bashobora gukoresha Icyongereza ndetse n'Igifaransa. Ururimi rw'Igiswahili narwo rushobora kuvugwa rugakoreshwa n'umubare makeya mu Banyarwanda kuko hari abarwumva ndetse bakanaruvuga neza cyane. Usanzwe rero muri kumwe nanjye IT Perito hamwe n'umunywanyi wanyu Ben Felix, kandi nanone nk'ubusanzwe akazi kacu murakazi ni ukubagezaho byinshi musanzwe mutazi, ibyo muzi ariko mutamenye neza, ariko mugiye kumenya uno munsi. Ijambo u Rwanda rero nk'izina ry'igihugu riva ku nshinga Kwanda. Kwanda akaba ari inshinga yo mu rurimi rw'Ikinyarwanda bisobanuye kwagura. Ku rundi ruhande bisobanuye kongera. Nk'uko amateka rero agenda bisobanura, mpaka u Rwanda rufite ubungubu siko kera yahoze. Kera u Rwanda rwari rufite ubuso butandukanye n'ubwo rufite ubungubu. Nuko bitewe rero n'abaruyoboraga kera mu gihe cy'abami bagenda barwongera kugeza ubwo kugira ubuso burenze ubwo rufite ubungubu. Ariko ibihe byagiye bihita kubwo abakoloni, igihe bakataga imipaka birangira barugabanyije kugeza uko bungana ubungubu. Ubu rukaba rufite ubuso bungana na kilometero kare 26,338 gusa. U Rwanda akaba ari igihugu gihana imbibi n'ibihugu bine ari byo Uganda mu majyaruguru, Burundi mu majyepfo, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo iburengerazuba, hanyuma Tanzania ku ruhande rw'iburasirazuba. U Rwanda ruherereye mu burasirazuba bwa Afurika kandi akaba ari igihugu kidakora ku nyanja, aribyo bita mu rurimi rw'Icyongereza landlocked. U Rwanda rero akaba ari igihugu cyubakitse mu rwego rw'imiyoborere, aho umuyobozi ubuyobozi bumanuka kuva ku rwego rw'igihugu ukagera ku muturage umwe ku giti cye. Bisobanuke neza kuvuga ko ubuyobozi buturuka hejuru bukagira ku muturage ubwe bwite, bisobanuye ko buri muturage ubuyobozi bumugeraho wese uko yakabaye, cyangwa se ku rundi ruhande ubuyobozi buturuka ku rwego rw'icyitwa isibo bukazamuka ku mudugudu, bukakomeza mu kagari, ku murenge, mu karere, mu ntara, hanyuma mu rwego rw'igihugu. U Rwanda ni igihugu gifite uturere mu bigendanye n'imiyoborere yarwo. U Rwanda rero ko rufite uturere tugeze muri 30. Hakaba haciyemo imirenge 416. Hanyuma umurenge rero ukayoborwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa afatanyije n'inama njyanama ishyirwaho binyuze mu matora. Reka rero tutabatindiye tugende tuvuga buri karere ndetse n'imirenge ikagize. Reka duhere mu burasirazuba mu karere ka Bugesera. Mu karere ka Bugesera rero, akarere ka Bugesera kagizwe n'imirenge igeze muri 15 ariyo tugiye kubabwira muri aka kanya. Umurenge wa mbere ni umurenge wa Gashora, umurenge wa kabiri ni umurenge wa Juru, umurenge wa Kamabuye, umurenge wa Ntarama, umurenge wa Mareba, umurenge wa Mayange, umurenge wa Musenyi, umurenge wa Mwogo, umurenge wa Ngeruka, umurenge wa Nyamata, umurenge wa Nyarugenge, umurenge wa Ririma, umurenge wa Ruhuha, umurenge wa Rweru, umurenge wa Shyara. Reka dukomeze mu karere ka Gatsibo. Akarere ka Gatsibo kakaba gafite rero imirenge igeze muri 14. Reka duhere ku wa mbere. Umurenge wa mbere duheyeho ni umurenge wa Gasange, umurenge wa Gatsibo, umurenge wa Gitoki, umurenge wa Kabarore, umurenge wa Kageyo, umurenge wa Kiramuruzi, umurenge wa Kiziguru, umurenge wa Muhura, umurenge wa Murambi, umurenge wa Ngarama, umurenge wa Nyagihanga, akaza umurenge wa Remera, akaza umurenge wa Rugarama, akaza umurenge wa Rwimbogo. Reka tujye ku karere ka gatatu mu turere tugize intara y'Iburasirazuba, ariko karere ka Kayonza. Akarere ka Kayonza turagasangamo imirenge 12. Umurenge wa mbere tugiye guheraho ni umurenge wa Gahini,
umurenge wa Kabare, umurenge wa Kabarondo, umurenge wa Mukarange, umurenge wa Murama, umurenge wa Murundi, umurenge wa Mwiri, umurenge wa Ndego, umurenge wa Nyamirama, umurenge wa Rukara, umurenge wa Ruramira ndetse n'umurenge wa Rwinkwavu. Akarere ka Kirehe ni akarere kagizwe n'imirenge nayo igeze muri 12. Umurenge wa mbere rero tugiye guheraho ni umurenge wa Gahara, hakaza umurenge wa Gatore, umurenge wa Kigina, umurenge wa Kirehe, hakaza umurenge wa Mahama, hakaza umurenge wa Mpanga, umurenge wa Musaza, umurenge wa Mushikiri, umurenge wa Nasho, umurenge wa Nyamugari, umurenge wa Nyarubuye, hakaza umurenge wa Kigarama. Dukurikiza akarere ka Ngoma. Akarere ka Ngoma rero akaba ari akarere kagizwe n'imirenge igeze muri 14. Umurenge wa mbere ni umurenge wa Gashanda, umurenge wa Jarama, umurenge wa Karembo, umurenge wa Kazo, umurenge wa Kibungo, umurenge wa Mugesera, umurenge wa Murama, umurenge wa Mutenderi, umurenge wa Remera, umurenge wa Rukira, umurenge wa Rukumberi, umurenge wa Rurenge, hakaza umurenge wa Sake, umurenge wa Zaza. Tugere ku karere ka Nyagatare. Akarere ka Nyagatare kagizwe n'imirenge 14. Umurenge wa mbere ni witwa Gatunda, wa kabiri ni Kiyombe, wa gatatu ni Karama, umurenge wa Karangazi, umurenge wa Gatabagemu, umurenge wa Matimba, umurenge wa Mimuri, umurenge wa Mukama, umurenge wa Mushiri, umurenge wa Nyagatare, umurenge wa Rukomo, hakaza umurenge wa Rwemasha. Nyuma ya Rwemasha gakurikiraho umurenge wa Rwimiyaga, nyuma ya Rwimiyaga hakaza umurenge wa Tabagwe ariwo wa nyuma muri Nyagatare. Tuze rero mu karere ka Rwamagana. Akarere ka Rwamagana kagizwe n'imirenge 14. Umurenge wa mbere ni witwa umurenge wa Fumbwe, hakaza umurenge wa Gahengeri, umurenge wa Gishari, Karenge, Kigabiro, Muhazi, Munyaga, Munyiginya, Musha, Muyumba, Mwurire, Nyakariro, Nzigi, hakaza n'umurenge wa Rubona. Tuvuye rero muri Rwamagana tugiye mu mujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali ugizwe n'uturere dutatu aritwo Gasabo, Kicukiro ndetse na Nyarugenge. Reka duhere hano mu karere ka Gasabo. Akarere ka Gasabo rero kagizwe n'imirenge ikurikira: hari Bumbogo, hari Gatsata, hari Jari, Gikomero, Gisozi, Jabana, Kinyinya, Ndera, Nduba, Rusororo, Rutunga, Kacyiru, Kimihurura, Kimironko ndetse na Remera. Hakaza rero akarere ka Kicukiro kagizwe n'imirenge ikurikira: hari Gahanga, Gatenga, Gikondo, Kagarama, Kanombe, Kicukiro, Kigarama, Masaka, Niboye, Nyarugunga. None tuhita tujya mu karere ka Nyarugenge. Akarere ka Nyarugenge rero kagizwe n'umurenge wa Gitega, Kanyinya, Kigali, Kimisagara, Mageragere, Muhima, Nyakabanda, Nyamirambo, Rwezamenyo, hakazaho ndetse n'umurenge wa Nyarugenge. Noneho intara y'Amajyaruguru irimo akarere ka Burera. Tugiye kurebamo rero imirenge igize akarere ka Burera. Hari umurenge wa Bungwe, Butaro, Cyanika, Cyeru, Gahunga, Gatebe, Gitovu, Kagogo, Kinoni, Kinyababa, Kivuye, Nemba, Rugarama, Rugendabari, Ruhunde, Rusarabuge ndetse n'umurenge wa Rwerere. Tugiye muri Gakenke. Gakenke igizwe n'imirenge ikurikira: hari umurenge wa Busengo, Shoko, Cabingo, Gakenke, Gashenye, Mugunga, Janja, Kamuga, Karambo, Kivuruga, Mataba, Kinazi, Muhondo, Muyongwe, Muzo, Nemba, Ruri, Rusasa na Rushashi. Akarere ka Gicumbi kakagira imirenge ikurikira: hari umurenge wa Bukure, Bwisige, Byumba, Cyumba, Giti, Kaniga,
manyagiro miyove kageyo mukarangi muko mutete nyamiyaga nyankenke rubaya rukomo rushaki rutare ruvune rwamiko na shangasha akarere ka musanzwe kagira imirenge ikurikira hari umurenge wa busogo cyuve gacaca gashaki gataraga kimonyi kinigi muhoza muko akaza umurenge wa musanze akaza umurenge wa nkotsi nyange remera rwaza akaza n'umurenge wa shingiro tujye rero mu karere ka rurindo akarere ka rurindo kagizwe n'imirenge ikurikira hari umurenge wa base uburega bushoki buyoga kinzuzi cyungo kinihira kisoro masoro mbogo murambi ngoma ntarabana rukozo rusiga shyorongi ndetse na tumba twagiye rero mu ntara y'amajyepfo mukurikire neza mutega amatwi hari umurenge wa gikonko hari mu karere ka gisagara hakaba umurenge wa gishubi kansi kibirizi kigembe mamba muganza mugombwa mukindo musha ndora nyanza ndetse n'umurenge wa save akarere ka huye akarere ka huye gafite umurenge wa gishamvu karama kigoma kinazi maraba mbazi mukura ngoma ruhashya rusatira rwaniro simbi tumba akarere ka kamonyi akarere ka kamonyi harimo umurenge wa gacurabwenge karama kayenzi kayumbo mugina musambira ngamba nyamiyaga nyarubaka rugarika rukoma runda ndetse hanyuma hakaza akarere ka muhanga akarere ka muhanga harimo cyeza kabacuzi kibangu kiyumba muhanga mushishiro nyabinoni nyamabuye nyarusange rongi rugendabari ndetse na shyogwe akaza nyamagabe akarere ka nyamagabe gafite uruhukiro cyanika gatare kaduha kamegeri kibirizi kibumbwe kitabi mbazi mugano musange musebeya mushubi nkomane gasaka tare ndetse n'umurenge bita w'inkingi hagaza karere ka nyanza karere ka nyanza gafite umurenge busasamana busoro cyabakamyi kibirizi kigoma mukingo rwa bicuma muyira ntyazo nyagisozi ndetse hakaza noneho na karere ka nyaruguru karere ka nyaruguru rero kagizwe n'imirenge ikurikira hari cyahinda busanze umurenge wa gicumbi hakaza umurenge wa mata munini kivu ngera ngoma nyabimata nyagisozi ruheru muganza ruramba ndetse n'umurenge wa rusenge akarere ka ruhango akarere ka ruhango harimo umurenge wa bweramana byimana kabagari kinazi kinihira mbuye mwendo ntongwe ruhango niyo mirenge icyenda hanyuma intara y'uburengerazuba harimo akarere ka karongi akarere ka karongi kakaba gafite imirenge ikurikira bwishyura gishari gishita gisovu gitesi kareba murambi mubuga mutuntu rubengera rugabano ruganda rwankuba ndetse n'umurenge wa twumba hakaza rero umurenge imirenge igize akarere ka Ngororero hari bwira hari gatumba rihindiro hari kabaya kageyo kavumu matyazo muhanda hakaza muhororo hakaza ndaro hakaza Ngororero nyange hakaza ndetse n'umurenge wa Sovu hakaza akarere rero ka Nyabihu akandi ka Nyabihu kagizwe n'imirenge ikurikira hari bigogwe hari jenda ajomba kabatwa karago kintobo mukamira muringa rambura rugira rurembo shira ikaba ari 12 ikaba yarangiye hakaza n'ura karere ka Nyamasheke Nyamasheke ikaba ifite imirenge ikurikira Bushekeri Bushenge Cyato Gihombo Kagano Kanjongo Karambi Karengera Kirimbi Macuba Mahembe Nyabitekeri akaza umurenge Warangiro akaza umurenge Waruharambuga ndetse n'umurenge wa Shangi reka tujye rero mu karere ka Rubavu akarere ka Rubavu kakaba kagizwe n'imirenge ikurikira hari umurenge wa Buyeshi akaza Busasamana Cyanzarwe Gisenyi Kanama Kanzenze Mudende Nyakiriba
Nyamyumba, Nyundo, Rubavu, akaza n'umurenge wa Rugerero. Hanyuma tujye rero mu karere ka Rusizi. Akarere ka Rusizi gafite imirenge ikurikira: hari Bugarama, Butare, Bweyeye, Ikundamvura, Gashonga, Giheke, Gihundwe, Kitabi, Kamembe, Muganza, Mururu, Nkanka, Nkombo, Nkungu, Nyakabuye, Nyakarenzo, Nzahaha ndetse n'umurenge wa Rwimbogo. Tujye rero mu karere ka Rutsiro. Akarere ka Rutsiro gafite imirenge ikurikira: umurenge wa Boneza, umurenge wa Gihango, Kigeyo, Kivumu, Manihira, Mukura, Murunda, Musasa, Mushonyi, Mushubati, hakazaho Nyabirasi, hakazaho umurenge wa Ruhango ndetse n'umurenge wa Rusebe. Ni mirenge 13 igize akarere ka Rutsiro. Murakoze cyane rero kuba mwabanye natwe kuri icano yacu kandi yanyu ubuhanga n'ubucukumbuzi mu buturekere. Namwe mugume hano rero, mukore subscribe, mukore share, like bigere hose. Nakagaruka rero, ciao ciao.